niba Knowless koko abantu bari koko Knowless atanga ubuhamya akanasaba umukuru yuko yazabasura ari basezeranyije yego nari mari kindama yego ariko umubare wabo bazahura n'urutonde ntabwo yagiye yabivuze nta nuko ndiso yavuze ngo nzaza mbone n'abahanzi batuye muri Bugesera kuko nyinahugura abandi batari bariya nanone batari na bwiza bari baba muri Bugesera batagiyeyo ngo bamutumye abahanzi azana inkweto ngo nkazana umucuruzi w'inkweto harimo n'agasuzuguro umucuruzi w'inkweto se urumva icyo nge nemera icyo nemera Knowless hano guhari a story yavugaga ari y'abahanzi abantu bagiye banabyumva neza avuga story y'abaturanyi yego story y'abaturanyi ni umuturanyi Kagame ahurira bariya abahanzi yahuye n'abaturanyi bishuti cyangwa se bari close ya Knowless yamubwiye ko yamusabye kuzamusura we n'abaturanyi be ariko Knowless naga navuga story yavugaga story ye nka kariya y'ubuhanzi yavuga uburyo umuntu ashaka kwiyubaka umuntu yifuzaga wako uburyo abaga mu kazu kata fite epfo na ruguru akaba aba mu nzu ashobora kurara mu cyumba kimwe urabizi ko story nyeze yego iyo story ndayizi kuko kwa rugumire nanjye narabaye oh wenda umusore ko to mention ntekeza ko atari byiza kenshi yego ariko si ngombwa si ko abantu bose bamuzi ariko icyo nge ndi kuvuga nabayeyo uwo mubyeyi babanaga mama wabo nanjye ndamuzi so iriya story Knowless yavugaga niyo niyo rwose rero reka nkubwire ariko niba udakunda Knowless cyangwa udakunda bwiza kuko birabintu n'umuntu uri gutobera bwiza arimo sibyo ariko ushaka n'ukuntu igikorwa cyabayeho cy'uko umukuru w'igihugu yagiye kugabira abahanzi guhura n'abahanzi ese wenda hariya abantu wenda bana usesengwe bakareba biriya bintu uburyo byateguwemo ugiye kureba ari abahanzi n'abahanzi bari close bakorana n'ubusanzwe muri Kina Music sibyo nuvuga ngo wowe ni bwiza official ariko ahanyuma kuyo nyine iri fake ashyiraho backspace ku buryo udashoje ubona yuko hando ari imwe ariko mu by'ukuri itandukanye kwa kantu konyine ka backspace kari inyuma rero utekereze ko yego nibyo utekereze ko uwo nguwo wiyita bwiza official iro backspace kuri kuvuga noneho abantu barimo n'inzego za presidence biroroshye cyane raki yuko umukuru w'igihugu yabona iyo fake account akanumira yuko nyine nawe nubwo natakumenya personal nkamenya ngo ni kanaka ariko yabona ko hari umuntu wakoze ibintu by'ubucucu rero ntekereza ko abantu bakora ibintu nk'ibyo ngibyo bajye batekereza ariko tugiye no mu rwego rw'amategeko kwiyitirira umuntu sibyo utangaza amakuru y'ibihuha kubwira kese zirimo z'ibyaha kwiyitirira umuntu ubwabyo ni icyaha gutangaza amakuru y'ibihuha ni icyaha andukana na babandi babeshya ababona ishuadil bamaze kugeza benshi ku nzozi zabo aya mahirwe mboneka rimwe ntagucike ubu ushobora kubona akazi cyangwa kuminuriza byoroshye mu bihugu nka Canada na Amerika ubifashijwemo na Neo Travels izi nzobere zigufasha kandi kubona visa inguzanyo yo kwiga no kubona amashuri meza muri Amerika n'Uburayi si ibi gusa kuko ushaka no gutembera kubona akazi no gukora business byose babikugiramo neza kugeza ubonye visa kabye inzozi zawe zibimpamo hamwe na Neo Travels ku bindi bisobanuro wabahamagara cyangwa ukabandikira kuri nimero ubona kuri ekara yawe Neo Travels amahirwe yawe kuri inshuro ari imbere yawe kabye inzozi zawe ubumwe muri miliyoni 75 z'abantu basura ubufaransa buri mwaka bakaryoherwa n'ibyiza nyaburanga mu mijyi yawe iteye amabengeza irimo iyegereye inyanja niteretse mu misozi miremire iryoheye ijisho aya mahirwe agenewe abanyarwanda ntagucike nawe uryoherwe n'iki gihugu gifatwa nk'umurwa mukuru w'ibigezweho ku isi yose ubukira bo France irimo gufasha abageni bifuza gukorera ukwezi kwa buki mu bufaransa bakahubakira amateka azahora iteka mu mitima yabo ikaze kandi kubashaka kujya mu rugendo rutagatifu bagasura ingoro ya Notre Dame de Lourdes n'indi mijyi ya Bikira Mariya abifuza kwizihiza isabukuru y'ubukwe bwabo kimwe n'abandi bashaka kongera ibirungo mu rukundo rwabo bose bafashwa bakanoroherezwa n'izi nzobere za Kirabove France zibakorera byose kugeza mubonye visa ukeneye ibindi bisobanuro wakurikira Kirabove France ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe Kirabove France ton plus beau cadeau reka tubasoze ari nako tubifuriza ibihe byiza mwebwe nshuti bakunzi ujya gutera uburezi arabwibanza shuti bakunzi b'imitali TV ndetse na ukwezi TV
uribuka kera kuri radio Rwanda niho aragatirime kahabaga kuvuga ngo guhuza umurongo eh twahuje umurongo ariko ndabikunda cyane n'ubu ngo Pax Press igiye bikora none waje kubona ukabona radio Manzi yakwiseho radio Isango Star ama radio menshi ugasanga kira kigabanye cyangwa kiratambuka harano bahanga kenshi abariho nkuri ya mubyeyi ukora kuri Kigali Today harya Ines na Osakimu hari n'igihe batumira ba Sadate n'abandi bakaganira kuri topic runaka ariko nawe ugijyayo rimwe na rimwe okay njya mbona ahubwo rene antere rwa Nyange ajyaho Teo umeze neza ya meze neza misi myinshi Teo kana matora grand frère byabije byari byiza cyane bijyanye na experience bari mu ishuri mukwiyamamaza bari mu ishuri oya n'umundi kwiyamamaza ni process yose y'amatora buriya process y'amatora yatangiye guhera igihe komisiyo y'amatora yavugaga ngo amatora azaba ku itariki ikagera none bagatangira gutanga kandidate n'ibiki twatangiye kwinjira muri process y'amatora muri rusange Teo makuru ki makuru ni meza ukwezi abantu barimo barareba cyane bareba uko bikwiriye iyi mihanda sensa nange nkuyirinde mukemo urabona bizarya bigomba gukunda rega buriya iyo umuntu afite ubushake bwo gukora ibintu ubushobozi akenshi buhabwa nabo n'umuntu amubwo bushake bakamushyigikira niyo mpamvu umuntu utasanzwe gukurikira Imitari TV akaba akurikiye Kwezi TV uyu munsi nanyarukire harebe ni umuyoboro ntekereza yuko nawo ufite byinshi byiza uhishiye abagukurikiye ariko mbafite ndakomeye buriya ibintu ni abantu Teo tujya gutangira mbere y'uko wenda twinjira mu kiganiro nyamukuru twaganiraga cyane cyane ndavuga off camera twaganiraga cyane cyane kuri ibi bikorwa bikorerwa ku mbuga nkoranyambaga ariko cyane cyane abantu bakora ama parody abantu biyitirira abandi ugasanga hari undi muntu witwa Manira Kiza Theogene agashyiraho na bio y'ukwezi agashyiraho naho waciye hose na profile picture nagashyiraho yuko wize na zandiza mwebwe iyo ubona reka duhere kuri icyo gikorwa ubwabyo ubifata ute ni igikorwa cyo gukina n'ibintu bidakinishwa kubera ko abantu benshi bakina n'ibintu ku mbuga nkoranyambaga harimo ibishimisha abantu bya entertainment ariko hari n'ibyo abantu benshi bakina nabyo bigize ibyaha kandi akenshi ugasanga barirengagiza ryahambe mu mategeko rivuga ngo ntawe uzitwaza ko atabimenye ngo amategeko abure kumuhana abenshi rero bikora bumva ko ari ibintu bisanzwe byoroheje hari gushyushye iyi mihanda nyine wa mwana witwa Ntama w'Imana ngira ngo hari ahantu hamwe Dr. Marangira se yigeze gusobanurira ukuntu yagiye kuri Twitter ashaka kuryoshya ibiganiro akandika hati utuminiyeri turaryoha we utu underage twana turi munsi y'imyaka 18 turaryoha atazi ko bigize icyaha cyo gukangurira abantu gukora icyaha cyo gusambanya abantu byarangiye kubera ko wenda batsinzentansi ihambaye yari afite bamukatiye umwaka umunsi ubitse bamuca n'amande ariko yamenye ko ibintu byinshi yakinaga nabyo agomba kujya yitonda ashyiraho iyo poste ashaka abantu bagashaka kuryoshya abonere tweet nyinshi abantu bakomentinge ariko abantu benshi bakina n'ibintu noneho ukabona urwego ari gukina narwo ukibaza ariko nk'uyu muntu urwego akina narwo asurwa ari rwo ariko hari abantu bajya babikoresha mu nyungu zabo yego ni mu nyungu zabo ariko akenshi n'igihe ubikoresha bwa kanyungu zabo bikaba igihombo cyawe hari nk'amaparodies kenshi na kenshi y'abantu bakuru muri iki gihugu dutoranye ugasanga n'ubundi ubutumwa buriho ntabwo yabushyira kuri account iri official ariko akabushyira hariya nyine yego kandi bikagira impact yego birumvikana niba murakubwiye ko ibintu byose biterwa n'uburyo wakozemo strategy wakoresheje kugira ngo ibintu bikore wenda tubaye wenda n'abavuga ku byo twaganiraga off camera tukavuga ku bintu bimaze iminsi biri ku mihanda abantu benshi barabizi by'umuhanzikazi Bwiza Emerance Bwiza Emerance yasohoye itangazo kuri account ye wenda mbere y'uko twinjira kuko byagenze kugira ngo uze kutubarira n'iyo nkuru aravuga ngo for immediate release any other accounts claiming to be Bugiza are fake. Please do not follow or associate Bugiza with these accounts. Thank you for your understanding and support. Management. Arangije. Aha. Sisi.
agenera copy murangira murangira bitieri umuvugizi urwo waribo umuvugizi waribo emerance yantangaje ariko none iki gitantangaje cyane nuko asanzwe afite management nakunze yuko atigeza mentioninga inzego z'inkuru z'ubuyobozi nkuko iyo fake account yagize mentioninga ari materita abanyarwanda benshi bakeneye kugira cyane cyane gukora ibintu nk'ibi akamenya ngo urwego ndi kudiringana rwo n'uruhe we urazana ubucucu sori kuvuga ibintu uko mbyumva mu bintu uvugamo urwego nka presidence urwego ukwiye kubaha kwa ruhe icyubahiro rufite ni ukuvuga ngo byatangiye umuntu ufite account yitwa Bwiza Official yiyita Bwiza avuga yuko umuhanzikazi Butera Knowless ngo yatumiye yasabwe gutumira abahanzi bo mu Bugesera bagomba kubona n'umukuru w'igihugu yarangiza akajyana abantu ngo barimo umuntu muri famiye ye gucuruza inkweto mbere na mbere ubundi ubuzi presidence icyo ari cyo presidence n'urwego buri yaraki rufite abakozi bahagije mu madepartements atandukanye ku buryo ibintu byinshi rurabyikorera ibyo bakora n'abantu ibyo bakora n'abandi bantu batandukanye baba bafite uwo ugomba kubikurikirana kuri buri level ntabwo presidence ari urwego bakubwira ngo uzane amahanzi ngo ugende uzane n'umuntu ngo mucuruze inkweto come on sibyo niba warwanye mucuruza inkweto it's fine ubwo wenda bari bamukeneye kuko ntabwo ari wowe ushyizeho kriteriza abo batumije mucuruza inkweto ni ikibazo nicyo nshaka kukubwira ko kujya ushaka kwanda mayininga abacuruza inkweto baraciriritse kandi uzambaye kandi noneho inkweto zikunda zinahenda bro yes so icyo nshaka kuvuga ni uko ibyo bintu byo guhara bikaba ibyo bitwaje urwego nka presidence niba harimo kutamenya uburyo presidence cyangwa se n'izindi nzego za leta zitumiramo kamvuge mu rwanda kuko niho nzi buri smart inzego zifite abantu bakora follow up bamenye ikintu twita logistics sibyo turatumira abantu bangahe ni bande dutumira turabatumira hehe ryari ni bande ryari hehe ibyo bintu byose inzego zo mu rwanda n'izitari ku rwego rwa presidence zigira ukuntu zibikurikirana zigira ukuntu zikorana n'abo bantu ntabwo ntekereza ko umukuru w'igihugu yahuye n'abantu atazi cyangwa se yahuye n'abantu urwego rwa presidence urutazi ngo ni bande baba babazi amuteringiyo ubundi se teo reka wenda tumaze duhere mbere ubundi mu by'ukuri iyo witegereje nk'uriya muntu wakoze iriya parodi ya Bwiza yashakaga inyungu yari azifitemo neza yashakaga pansiyo na sizina yashakaga aba followers cyangwa se yashakaga guteza umwiryane mu bantu nakunze ko Bwiza ajya kubivuguruza yavuze gusa ko iriya akawunti iri feke ubwo uzi ubwenge numva ko n'ibiriho biri feke ariko hanze kwirirwa menshoninga urwego kuko Bwiza ari mu bahanzi bakoze cyane bakoranye n'umukandida wa FPR Inkotanyi Paul Kagame muri kampeni yo kwiyamamaza kwa FPR indirimbo ye Wogera yafatanyije na Bruce Melody yandikiwe yanditswe na wa muvandimwe ibaruwa yandikiwe so iriya ndirimbo yarakoze cyane Bwiza n'umwe mu bagize uwo mugisha wo guhabwa nyine iriya platform yego which is good yego ntekereza ko Bwiza ayo mahirwe yagize si n'umuntu wakwiye kuba yagera kuvuga uyu munsi ngo ntabwo ndatumiwe noneho uyu munsi kandi yaratumiwe kenshi sibyo ngira ngo no kuba yaratumiwe ku kazi ko uburyo yaratumiwemo urwego rwamutumiye rufite protokole isobanutse byatuma amenya agira ubumenyi buhagije bwo kuba atajya kuvuga ngo ukinga uyu munsi ngo babwire Knowless so mu yandi magambo uwarakariye Bwiza ko yavuze ngo Knowless niyo yamutumiye yumve ko Bwiza atanabitekereje njye niko ntekereza ntabwo yabitekereza aramutse yarakoze ziriya tuwa zose hirya no hino akaba yarabonye uburyo izi nzego zikora ntabwo yatekereza ngo Knowless ngo bamubwire ngo atumira ngo bene wabo never ntabwo yabitekereza kuko ntange ni umunyamakuru nagiye muri kampeni ariko saa umugani watumiwe nande nagiye muri presidential ahantu hamwe na hamwe ujya ku murindi nagiye muri kampeni z'abadepite mfite abanyamakuru bagenzi banjye to be honest bambazaga bati twe kutatubwiye mbabwira iki njye watumiye njye naratumiwe njye utumirwa sinzi uwantumiye icyo yagendeye kugira ngo antumire ubwo rero nta n'undi nafashe nta n'uwo nta kujyana ahantu nanjye ntijyanye
sibyo waravuze byo kumurindi nakubonye ndavuga se umuhungu atuvuye mate ko twari kumwe mu badepute atuvuye mate ngeje kumurindi urugero turi inshuti nawe byo nsiga sibyo turi inshuti twajanye muri campaign ukubizi ko twagiye muri campaign twagiye muri campaign ndipotingira Isimbi TV yego uko twagiye izo nzego kuko navugaga communication uburyo ibintu byari biri arranged bigaragaza ko nyine inzego zifite ukuntu zikora mu buryo bufite busobanutse nubwo uyibaje nawe ndabizi ko ku mutima wawe ubizi ko utavuga ngo kumurindi nagiye gutera gusiga kuko n'ahandi hose tujyana twarahahuriye ntitwabipanze yego ke kumurindi barampamagaye hari abanyamakuru bake ndetse n'aba social media influencers ntabwo ni mu banyamakuru beza mu Rwanda ngewe hano ngani social media influencers bakaze mu Rwanda hari social media influencers habonye ku murindi hari n'abanyamakuru benshi nemera bakomeye ntabonye ku murindi nuko uvuga ngo icyo navuga mu magambo make ni nkuko n'abahanzi bagiye mu bikorwa byo kwamamaza mu KDFPR inkotanyi ntabwo hagiye abeza gusa hagiye bake kuna gose bahakwiye ntabwo bose bagiye yego sibyo reka mvuge nkuko ku murindi rero kujyayo no umugisha ni inshuro yanjye yari igezweho sibyo nkuko hari izindi nshuro hari izindi hari ibindi ndamisinze hashobora kuba n'ibindi bintu mu gihe kizaza nzamisinga ukajyayo ariko mu by'ukuri icyo nakubwira cyo umuntu ubizi neza icyo bagendeyeho ni uwadutumiye kandi uwadutumiye n'uwo twahuye twahuye n'umukuru w'igihugu akaba n'umukandida wa FPR mu matora y'umukuru w'igihugu na fast lady nubwo twahuye ntabwo ari we wantumiye sibyo urumva no muri timu yaba iyo perezidansi n'izindi nzego bakorana ntabwo buri wese yari azi ngo ndibuze ariko mu bantu bari babishinzwe gutumira nabonye umwe mbwira ngo igihe iki n'iki uzagera aha n'aha werekeza aha n'aha mu bikorwa bimeze gutya ngihe niyo prestige nayishimira gusa nyishimire nde reka nyishimire ubuyobozi muri rusange bw'igihugu kuko nagize ayo mahirwe nkanayigira ibintu byinshi bikomeye shahora nagiye na rusororo buriya agasozi keza ka rusororo hakurimo kagenzi umuvumbyi kabisa ibintu byari byiza icyo navugaga nko ku murindi twaragiye afande James Kabarebe yatubwiye ibintu bimwe bitangaje wenda twanumvaga ku mateka y'urugamba cyane cyane hariya ku murindi ibintu bigoye kubyumva no kubyumvisha ndetse n'umukuru w'igihugu tumubajije ibijyanye nabyo nawe wumva ni ibintu amateka y'u Rwanda ni ikintu gusobanura kigoye nko gusobanura ukuntu RPF yagiye ikaba hariya ku murindi mu gihugu ukibaza ngo umwe ufite icyizere cyo gutsinda mu buryo bwavuga ati tugiye muri siyanse twerereye imibare uko twanganaga ibikoresho twari dufite ibyo uwo twarwanaga yari afite asobanura ibindi bintu gusobanura bisa nk'aho bigoye ariko atubwiye ibindi bintu bikomeye uburyo nk'imfura ye Ivan Cyomoro Kagame afite imyaka itatu bashatse kumukura ku murindi akabyanga kavuga ati oya ndaguma mu bihe bikomeye nk'ibyo ngibyo harimo sitori nyinshi zitandukanye atubwira uburyo yagiye muri amerika ubundi atari agomba kujya kwiga muri amerika harumva kujyayo rwigema ni uburyo byagenze kugira ngo hajyeyo kagame so baragambanye na rwigema bati tubyange bagomba kuba disperisa umwe muri amerika undi nyirango nigeria ko na munyenyezi yari arimo bagomba rwose kuba disperisa ubutegetsi bwa uganda bakajya kwiga ibyo ni ndabivuze fande mukuru w'igihugu noneho biza kurangira rwigema abakonvense yuko atari bugende abakonvense bati ubwo rero niba ari uko niba atari bugende ubwo haragenda wowe babwira kagame bumva niba aramuka bose babyanze biragaragara yuko ari umupanga kuko bari bamaze kubakemanga yuko bashobora kuba babigambana hari ibintu byo biza kurangira babonye nta mahitamo aragenda yanasobanuye ko yageze muri amerika bariya yafashe igihe kirekire pa kirekire ariko yafashe igihe cyo kugenda basiba amazina ya rwigema bakandika amaye kuko plan ya mbere yari yakozwe nuko wagomba kujya muri amerika ari rwigema bivuga ngo no muri logistike zari zihari harimo amazina ya rwigema so yasobanuraga nyine uburyo ibintu byagenze so ni ibintu byinshi nakubwira ngo ni experience umuntu yagize ugira ukumva wungutse ibintu byinshi mu buzima
Eh nakaga foto. Kuryana amahirwe kuba waragiye. Eh nakaga foto. Wabonye kaga foto nifuta jana bidanukanye. Wowe na pana naga selfie. Ni foto ya official picture twafashe no mukuru y'igihugu na First Lady. Buriye uzasanga ndahantu habiri hatandukanye. Hamwe ku ruhande ahandi mwegereye. So na numuntu uri kuri cyane kuburyo narekaramye ntise ntanga hanje ndi kuri. Aravuga ati ntacyo ni foto ze mwongere muhinduranye uze no kurundi ruhande. Ese bura nimo muzasanga kuri iriya foto araho ndi hirya ku ruhande negereye Miss Naomi ukabona handi naje mwegereye. So ni experience nziza ariko harimo na cya kintu nyine nagendanye nibyo RPF ivugaga yiyamamaza uburyo ubuyobozi bwegera abaturage uburyo umva ko uburyo umva yuko president w'igihugu cyawe uretse ko ari umunyacyubahiro ariko nyine ari uwawe atari umuntu uri kure cyane yawe umva ko ari umuntu ushobora ku niba uvuga ngo ifoto ndayibonye yego ariko ndi kure nta kibazo ngwinuze hano hino nawe uhagere tufata ga selfie byari ibintu byiza ariko icyo twatuvugiyeho wenda tukiganira nubwo turi ku nzoga za bwiza turi buza no kugaruka ku ngaruka z'ibi bikorwa bitare byo kwitirira undi muntu guhura n'aba influencer by'abasomye iki ikintu gikomeye ubwacyo biragaragara ko cyo twahereyeho biri no mu byatubye numva ko twaganira kuri iki kintu aba influencers n'abantu babi ni nabantu beza abakoresha social media ahubwo biterwa social media uzikoresha iki uzikoresha ute yuko kuba ukora ibintu cyangwa utangaza ibintu bakabikurikira ni ibintu by'agaciro ariko ni iby'agaciro kurutaho niba utangaza ibintu bizima natubwira ko abantu benshi bari ku mbuga nkoranyambaga babeshya batangaza isura itari yo y'u Rwanda n'iy'ubuyobozi bw'u Rwanda so mwe rero muhari mu bizi mu bikurikira mukwiye kuba mutangaza iby'ukuri ku buryo ba bantu nibaza gushaka kuyobya abantu muba muhari kugira ngo muze kwerekana ukuri kwibera mu Rwanda kubera ko muhari kandi mu bikurikira birakora no byanyine nakubwiye ko social media nyine kuzijyaho gukurikirwa kuvuga ibintu abantu benshi bikabashitura ni byiza niba ibintu babwira ari ukuri niba ari akantu kibanga kuri ubibiye ariko niba uri kuyobya abantu ugomba no gutegereza yuko ushobora guhura n'ingaruka zijyanye nyine n'ibyo amateka ateganya yuko ushobora guhura nabyo uramutse ukoze ibyo ngibyo niyo mpamvu nakubwiye yuko niyo abantu baragiye babona abantu bagiye perezida yaradutangaje cyane aho nk'abantu uriya mutipe ukoresha akawunti ya twitter yitwa byuka kare sibyo byuka vuba byuka vuba umukuru w'igihugu aramukurikira ku rwego yarambwiye ati ariko ndabona profile picture ufiteho atari wowe uko icyo kintu yego kandi koko ni n'ujye uvuga ibintu by'ubucucu kuri twitter ujye utekereza ngo ariko nk'ibi bintu perezida aramutse ari kubikurikira nta yamfata ati yagufata nk'ikirumbo sibyo n'ujye ushyira ibintu ku mbuga nkoranyambaga ujye uvuga ngo ko namaze kubona ko perezida akurikira abantu benshi kuri social media nk'iyi posta yiguyeho yamfata gute ujye utekereza niba atagufata mu bantu barumbiye igihugu mu baturage ayoboye nawe utekerezeho wigaye so noneho ifashe rero akawunti ukiyita bwiza ukamenya rero ngo official nawe niko yitwa kuri twitter handle ye ariko uriya we yashyizeho akantu ko kujijisha agashyiraho akantu ka bakita gute backspace nuvuga ngo wowe ni bwiza official ariko hanyuma kuko iyo nyine iri fake ashyiraho backspace ku buryo udashishoje ubona yuko handle ari imwe ariko mu by'ukuri itandukanye kwa kantu konyine ka backspace kari inyuma rero utekereze ko yego nibyo utekereze ko uwo nguwo wiyita bwiza official iro backspace kuri kuvuga nk'abantu barimo n'inzego za presidence biroroshye cyane raki yuko umukuru w'igihugu yabona iyo fake account akanumira yuko nyine nawe nubwo natakumenya personal ngamenya ngo ni kanaka ariko yabona ko hari umuntu wakoze ibintu by'ubucucu rero ntekereza ko abantu bakora ibintu nk'ibyo ngibyo bajye batekereza ariko tugiye no mu rwego rw'amategeko kwiyitirira umuntu sibyo utangaza amakuru y'ibihuha wari kubwira kese zirimo z'ibyaha kwiyitirira umuntu ubwabyo ni icyaha gutangaza amakuru y'ibihuha ni icyaha simbizi ntabwo ni umunyamategeko cyane ariko harimo ibintu byinshi byashakwamo umuntu ukora ibintu nka biriya kandi ishana agiyemo n'abantu benshi bagiye bafatwa bakoze amakawunti nka kuriya ntabwo bijya bigorana dufite inzego zishobora gukurikirana ibintu nka biriya zikagufata mu gihe kitarambiranye
ariko gyewe na muzuri ya muntu witwa Bwiza Official na Karongo wamubuze ubwo ntiyaba yavuyeho birashoboka yabashaka ba muri potinze kanda hure kanda ko hano hari ibyiri hitamo imwe kanda hure get this okay kanda kuri yonge yiri ha Karongo yego shaka ba muri potinze Ya, birashoboka. Shakwa muri potinze yavuye. Ariko uburyo bwo nyine bushoboka so ku muri potinga, nawe ushobora kugera kumva aribajije. Akareka ngo ubucucu. Ashobora kumva. Akareka ubucucu. Oya, ariko seriously ni ubucucu kuko ntekereza ko gutangira gutekereza ko ntawe ndi kuyibona nanjye. Ariko reka nsacinge ndebera ke. Kuko mukanya nayibonaga. Gusa gusa ariko uramutse urebye akenshi na kenshi urebye mu bijyanye akenshi n'amategeko maze iminsi y'urukanka mu by'amategeko umeze nk'aba bantu bajye bampibira kabya amategeko ariko ngo arukuntu bajye bakwibeshya ariko ngo kuri abantu bakomeye rwose bakashaka kumikiraka ibi bintu ubona ingaruka bifite ku rubyiruko ari izi Nanjye akawunti ndabona ntabwo nkiri kuyibona which is good ni byiza niba itakiri kugaragara uburyo bwose byaba byanyuzemo cyakosha abantu benshi babihinzemo ngo n'uburezi ngo yavanye Bwiza ku rutonde rw'abahanzi bagomba kwitabira ubutumire reka mbabwire bino bintu ngewe abantu bose bitekereza gutya ntabwo bose ndi kuba kuba blaming urumva oya ni ku blaming abantu bamwe kubera ko bikora wenda batabizi aho nkana blaming abantu ko bari gushaka guhamya ikintu badafiteho ubumenyi buhagije reka mbabwire ko niba Knowless kuko abantu bari kuko Knowless atanga ubuhamya akanasaba umukuru y'uko yazabasura yari basezeranyije yego nari mari kindama yego ariko umubare wabo bazahura n'urutonde nta cyo yabivuze nta nuko ndi yavuze ngo nzaza mbone n'abahanzi batuye muri Bugesera kuko nyina nakugira abandi batari bariya nanone batari na Bwiza bari bwa muri Bugesera batagiyeyo ngo bamutumye abahanza azana inkweto ngo ngazana mucuruzi bimwe akarimo nagasuzuguro amwe nagasuzuguro mucuruzi bimwe yeto se urumva icyo nge nemera icyo nemera norese hano guhara story yavugaga ari yabahanza abantu bajye banabyumva neza avugaga story y'abaturanye yego story y'abaturanye uri n'umuturanye Kagame ahurira bari abahanzi yahuye n'abaturanye bishuti cyangwa se bari close ya Knowless yamubwiye ko yamusabye kuzamusura uwe n'abaturanye be ariko Knowless naga navuga story yavuga story ye nka kariya y'ubuhanzi yavuga uburyo umuntu ashaka kwiyubaka umuntu yifuzaga uburyo abaga mu kazu kata fite epfo na ruguru akaba aba mu nzu ashobora kurara mu cyumba kimwe urabizi ko story nyeze yego iyo story ndayizi kuko kwa rugumire nanjye narahabaye wenda umusore ko tumention ntekereza ko atari byiza kenshi ariko si ngombwa si ko abantu bose bamuzi ariko icyo ngiye kuvuga nabayeyo uwo mubyeyi babanaga mama wabo nanjye ndamuzi so iriya story Knowless yavugaga niyo niyo rwose rero reka nkubwire ariko niba udakunda Knowless cyangwa udakunda Bwiza kubera n'umuntu uri gutobera Bwiza arimo sibyo ariko ushaka n'ukuntu igikorwa cyabayeho cyuko umukuru w'igihugu yagiye kugabira abahanzi guhura n'abahanzi guhura n'abahanzi ese wenda hari abantu wenda bana usesengwe bakareba biriya bintu uburyo byateguwemo ko ugiye kureba ari abahanzi n'abahanzi bari close bakorana n'ubusanzwe muri Kina Music sibyo ni navuga ngo ni industry ariko kuko buriya nkaho nka Kina Music abantu bajye baha agaciro ibintu biba byarakozwe n'abantu no mu iterambere ry'igihugu no muri industry buri mu bita Clement Ishimwe umuntu wakoze ibintu bikomeye cyane mu muziki w'u Rwanda yego ndabyemera ngiye ndabibwira nk'umuntu ubizi n'amasoko aryoshye ariko yego n'umuntu wabikoze byukara n'ibiraka abahanzi bo muri Kina Music bagiye bakora ukora n'indirimbo bagiye bakora zimwe na zimwe duka indirimbo nanwe nguce mu ijambo nanwe twayibonye kuri official wa ya izina WhatsApp izina status za WhatsApp ari byatangwa cyane ni channel yes WhatsApp channel ariko ntujya no kureba no mu mateka ntujya kureba se ubu izina z'ubuzi nta ndirimbo ze sibyo bari abahanzi hafi ya bose bahuye n'umukuru w'igihugu sibyo kiriya gihe mu Bugesera bambaye uniform za gisirikare
Ndi mbona kwiza ndayiza abanyarwanda twunze ubumwe twari bohoye nivuga oya urahambere bande bayikoze ni hambere abahanzi bakina music baririmbye ifite ubutumwa bwo kujyanye no kwibohora barigabiro afite n'imbonda za SMG yego niyo ngi abanyarwanda twunze ubumwe twari bohoye amateka yacu mabi twayahinduye ameza rero niba ikintu kibanye wisiga icyasha nagwaye urugero ndavuga ngo ubungu bugiye vuga ngo ni umuntu ngiye cyakuzira ubucucu uvuga ngo ngushamwe ngo mwagiye mu press conference ntago press conference zose ngiye nzijyamo cyangwa ama event yose ariko hari ibyo njyamo ari ikintu president Kagame ajya avuga ikintu cyo kwesha agaciro rwanda buri utekereza ko bapfa guguha imbunda uko yiboneye wowe ngo genda ukore clip nyine uri uzo kumenya ubundi usaba urayisaba kuko imbunda zigira hano zibikwa uzisaba se uyisaba yose bayimo uretse se kusaba imbunda uretse gusaba imbunda yo gukoresha clip no kuhakorera gukorera ahantu nk'ariya zira venues ziri zinzego z'umutekano kuhaccessinga gabiro urinde ibyo ugiye gukora biremari iki gihugu biratanga ubuhe butumwa rero umuntu uvuga biriya bintu ntagire ngo gutobera bwiza cyangwa noreza ari gutana n'urwego rudagomba gukinishwa uravuze ngo umwana se arimo arakina kakamze kavuzwe n'aba muntu ngo umuntu akina n'intuza ntakina n'intuza so abantu bajya bamenya uretse ko atari na byiza n'urwego rukiritse n'umudugudu president wacu hari hakurya n'urwego rw'umudugudu cyangwa rw'isibo ukina rwo si byiza ariko nta kibazo uzakine narwo nibona gukina n'urwego ari ngombwa uzakine narwo ariko hari inzego udakwiye gukinisha hari inzego ukwiye kumva yuko kudiringa nazo hari icyubahiro zikwiye ugomba kuziha rero ikintu cya mbere hari abantu nabonye ko babifashe nk'ukuri bazi ko Knowless koko yemukiye bwiza my friend niba warabitekereje gutyo sibyo ntibinashoboka kuko ibintu bigira uko bikorwa hari urwego rubifite mu nshingano ruba ruzo rugomba gutumira n'igihe agomba gutumirirwa rukanakurikirana n'uko agomba kuba hanyuma bwiza kugira ngo wenda mentioning niba urwo rwego rwatumiye rumuzi ubwo ugera aho yagiye igera nakubaza niba aho yageze abamuhaye stage n'abatumiye kugira ngo bajye guhura ntabwo babiri bombi babayobewe uwo batumiraga ajye kuririmba ugera ntibayobe ahasanzwe atuye ikindi ntabwo ibintu byose bashobora no kubiguha bari abahanzi bigeze ubona baperforminga bari bari bahuye n'umukuru w'igihugu ntabwo baperforminze nk'uko bwiza ya performance ndetse ngo tujye tuvuga ngo aho ngaho naho barabarenganyije sibyo yaraperforminze cyane kandi byanagenze neza sibyo ese uruhare rwe rwaragaragaye ese ubungubu raki wanibwira kuki utanatekereza ko wenda umunsi batumiye bariya abantu bwiza yarananiwe kubera na abantu ahantu twigeze kwibaza turi ku murindi hari itsinda ry'abanyamakuru turi ku murindi hari itsinda ry'abanyamakuru twibajije ku mukandida FPR Inkotanyi uyu mukandida yate tukareba avuye aha umukandida agiye kujya aha uwagize urugendo ruzinduka mu mahanga ahita agenda atavuga ati ewana uyu muntu ni umusirikare so abantu benshi bari abahanzi n'abanyamakuru twajya tujya mu bikorwa bya kampeni wagendaga iminsi ibiri wananirwa ukibaza ngo ariko se umukuru w'igihugu wabigenza ati kwahagera akajya kuri stage afite imbaraga nyine ni kamageshi ejo akongera akajya ahandi si ukavuga nyine umuntu aba nyine ari umusirikare mu magambo make ugahita uvuga nta kindi gisobanuro bihurutse kuvuga ngo ni umusirikare abahanzi benshi bakoraga ariya matuwa mu bikorwa bya kampeni barananirwaga ukabibona abanyamakuru barananirwaga ariko ugasanga nyine kuko hari nk'ahantu uzabona nk'ahantu bagiye bakombayininga site ebyiri umunsi umwe nta banyamakuru bose babaga bahari bigabagamo amatsinda bamwe bakajya kuri site imwe abandi ku yindi n'iz'abadepite yego ariko noneho n'abadepite niko byagendaga ariko noneho umukuru w'igihugu impamvu uvuze ibyo umukuru w'igihugu wasanga we ari buhajye hombi abanyamakuru bagiye kuri site imwe bari butangaza ibyo kuri iyo site ariko warajya kuri site ya mbere aha bajya ku ya kabiri so ntabwo rero ntekereza ko umuntu wakoze biriya bintu ari gutobera cyangwa se kuvuga nabi bariya bahanzikazi b'abavandimwe bahurije ku kintu kimwe bombi bari bahurije ku gikorwa cyo kuvuga ngo bashyire umukandida wa FPR Inkotanyi ntekereza ko n'ubu bari mu byishimo by'uko bareba twiti zabo n'ibindi bintu bashyira ku mbuga nkoranyambaga zabo zitandukanye bari mu bihe byo kwishimira yuko umukandida bari bashyikiye yatsinze kubazanamo umwiryane rero no guteranya abafana babo sibyo
no kuzana polemike kuri ku mihanda ntekereza ko ari kuvangira urwo rwego rwakoranye nabo bombi ubishyize ku rundi rwego oya babishyize ku rundi rwego ngo ndi kubibutsa urwego babishyizeho kuko urimo uravangira insinzi yes bari gushaka bareke abantu bakomeze cyane cyane bari abangiye mbahe kongese kwanza kuri yogera bwiza muhanzikazi w'umuhanga sibyo wazanye indirimbo mu minsi mike ya mu gihe gikenewe nyine arakano bita mu gifaransa au moment opportun mu gihe gikwiriye mu gihe gikwiriye nyine indirimbo ikaza ihita ijya kuri stage ku rwego ubona ko yagize success ifatika na Knowless buriya buhamya bwe performance ze n'aho yagiye performinga byose ni bigaragaza ko by the way reka none rimwe twavugaga yuko hari inzego nyinshi zungukiye mu campaign ariko ntekereza ko abahanzi bagaragajwe ko bahawe agaciro bitaweho mu buryo bumwe cyangwa ubundi noneho nyine no kuba baragabiwe barega ntago abahanzi bagabiwe ari bariya babonye oya bagabiye industry kuko iyo umukuru igihugu agabiye umuntu inka abahaye agaciro uwo muntu iyo uhaye agaciro umuhanzi ni nayo matitano bakwiye kugira ngiye y'umunyamakuru w'umugenzi wanjye ateye imbere nishimira ko itangazamakuru ryahawe agaciro kubera ko ubuyobozi iyo umuhaye agaciro buriya niba barahaye Clement inka buriya bayihaye na Christopher yes ni ukuvuga ngo niba barahaye inka abahanzi buri muhanzi hariya yose yahawe inka buriya umukuru w'igihugu niho kuvuga ngo industry yanyu y'abahanzi ibyo mukora agaciro mufite umusanzu wanyu mukubaka igihugu turawubona icyo gihe n'umuhanzi utarageze hariya n'umuhanzi wari uri kwandika indirimbo ataratangira gusohora indirimbo muri studio aravuga ngo ibintu dukora burya ubuyobozi bubiha agaciro so abantu rero bagiye bumva ko ibintu biba byakozwe biriya ni representation iyo umunyamakuru njyewe nagandumva ko ari umuntu uciriritse nkabona urwego rw'ubuyobozi rwamuhaye agaciro ndavuga ngo wow akazi nkora mbonye agaciro kako mbiboneye mu ndorerwamo ya mugenzi wanjye ukora akazi nk'ako nkora niba hari naho yakoze neza kundusha reka nanjye nshaka uburyo nakongeramo imbaraga ariko hari challenge ikomeye nongera gusubiramo n'ubu uri umunyamakuru ujya kuri social media utangaza ibintu bitandukanye ujya wibaza ngo ibi bintu niba umukuru w'igihugu abibona ambona ate icyo ni ikibazo cyiza cyane twibutse abantu yuko ingingo ya 318 y'igitabo cy'amategeko ahana ibyaha mu rwanda ivuga ko umuntu wese abigiriye kwambura ikintu icyo ari cyo cyose cy'undi agatuma bakimuha ari uko akoresheje amayeri y'ubwambuzi wiyitirira amazina atariyo cyangwa imirimo adafitiye ububasha cyangwa agira ngo yizeze icyiza cyangwa atinyishe ko hari ikizaba kibi maze akambura indi mari ye yose cyangwa igice cyayo ahanishwa igifungo kuva ku myaka 3 kugeza ku myaka 5 nihazabe amafaranga y'u Rwanda kuva kuri miliyoni 6 ubwo n'ubwambuzi bushuka n'ubwo kugeza kuri miliyoni 5 n'igice cyane no kwiyitirira amazina atariyo ni ibintu bihanwa ariko byonyine niyo byo navuze ngo niyo umugayo wakujyaho wonyine wo kuvangira inzego bavuga gusa ngo tukamenya ngo uriya muntu gusa ntibanagufunge waba wumvuga yitse wagayika yesu ntekereza ko umuntu wabikoze ariko ntuzakora ibindi bisa nabyo azamenye ko biriya bintu akenshi ubikora ugira ngo utwike ariko wagiye uhiramo hari akantu kamwe nshaka gusangiza abantu nungutse ikintu kitagize ikintu mu by'ukuri kikumariye kandi kutagikora kikaba ntacyo byagutwara wakihoreye subiramo ikintu mu by'ukuri kugikora bidafite ikintu bikumariye sibyo kandi kugikora umwere kutagikora bikaba ntacyo byagutwara wakihoreye niyo cyaba ari ikintu ubona cyoroheje izo nkiro zawe oya ntabwo ari inkuru nako hari utuntu twinshi dukora sibyo bidafite umumaro uramutse ukihoreye nta kintu byabitwaye ubyihoreye ntacyo bitwaye sibyo niba nta kintu bikumariye nta nicyo bimariye abandi sibyo ukabona kubyihorera ntacyo byagutwara ubwo se ntibyaba bimeze nko korora rya tungo ryitwa injangwe rikabyibuha ariko utari buritware ku isoko urantanguye oya hari igihe biba bifite akamaro ko gufata imbeba bibaye icyo kibazo ariko hari ibintu abantu bakora ikijangwe hari ibintu abantu bakora ukabanana ko mu by'ukuri nta kintu bibamariye kandi reka nguhe urugero rumwe nigeze kuguha rw'ibyaha abantu bakora babigira burage nawe ko uriya ntama w'imana ni umusore uri kuraga ndamuzi ariko namumenye kubera iyi ni imihanda
ajya gutwitinga babanje buri abana mupinye yuko amubiye bya bwenge bakeka yuko yarangwira umugi wenda nuko ngo we ajya kwandika ngo utumire turaryoha yumvaga yakoze ibintu byo kwiga ikintu bimumareye sibyo iya berekana cyo byari kumutwara ariko agira ngo abone comment nyinshi kuri Twitter abantu baseke engagement izamuke bidafite ibintu biza kumuzamurira mu byukuri ibintu byo kuri ahubwo hari ibintu nenda gutangira byo kwigisha abantu kubyaza umusaruro social networks no gukoresha AI artificial intelligence mu buryo bubabyarira umusaruro mu buryo bubyaza umusaruro amahirwe igihugu cyaduhaye yuko dufite internet kuko AI urumva kenshi igendana na internet kandi turayifite mu buryo internet buriya abantu benshi ntabwo bazi uburyo ari by'agaciro nk'iyo ndirimo internet ni mu bantu baguze internet y'ibihumbi 30 ku kwezi sibyo urabona bigoneye kandi vuba ahangaha baguha giga 15 mu kwezi urabizi mu myaka mikitambutse kandi ndabizi sibyo none abantu baragura giga imwe ya buri munsi 3000 3000 kabisa urumva so ni ibintu umuntu aba atiyumvisha uburyo byabaye ariko kandi n'ujya ubibona izi kampani za telecommunication zibikora ntukazishimire yishimira abatumye zibishobora kubera ko hubatswe ibikorwa remezo bituma izo kampani zigurisha make kubera ko leta hari ibyo yashoyemo yego rwose rero ayo mahirwe nge nshaka kwigisha abantu uburyo biriya bintu wandika kuri Twitter kuri Facebook kuri Instagram ushobora gushyiraho gupostingaho ibintu abantu bakabikunda bahagwa comment engagement ikazamuka ukabona n'amafaranga internet yawe waguze ya bitatu ugahita wumva ni make ya kurenzaho kubera ko wabibyaje andi mafaranga bareke kwitirira bwiza bakora ibyo bakora ibindi bintu bifite akamaro bifite icyo bibazamurira bifite icyo byubaka ku sosiyete bifite icyo bizamurira igihugu binatuma nyine yagana ibyo nakubwiye ibaze nyine nawe umuntu wabonye yarakuzamuriye ibikorwa remezo bya internet akabona uri kubikoresha mu bwo bucucu kandi we yarabikoze kugira ngo aba bantu ahita avuga ngo abangaba ntabwo bazi kubyaza umusaruro amahirwe bafite yego aba ba edesi aba disappointed cyane ndakumvisha nawe fata amagambo no kukugayisha yego fata nawe ufite nk'umwana ukamugurira computer sibyo ukajya usanga ari kuyikoresha wenda tunakoresha mu ari gutukana kandi wari kuje kugira ngo akorere research mu scientifique ibintu byinshi amenya agira ibintu yubaka ahagiye gukora coding no kugira gute ugasanga hari kuyikoresha ibintu by'ubucucu wababara cyane reka rero tubashimire cyane mwebwe mwakurikiye ukwezi TV ndetse n'imitale TV mwagize neza cyane rwose tubibutse yuko twari twicariye ahangaha ku Inganji Steakhouse Kimironko umanutse ku gahanda ka 14 munsi y'ahoze gereza KG 62 hagere wakira gakawa cyangwa steak ndetse n'izindi specialities zazi hari tubifuriza amahoro n'amahirwe imagarike no gukira Teo wakoze kakantu kandi se utakabuze ibimasa oya kafe inganje aka kandi ndakakubwira nyuma ndetse n'ikiganiro akaye kamwe kandi mugoroba ka divayi yego hari n'ibyo kunywa bifutse rwose bihari byiza cyane by'ibivaburayi abakunda wine hanyuma niba werekeje mu majyaruguru nawe nta bangu ugira werekeje mu majyaruguru ishyorongi hari kafe inganje ndakubwira ngo ndakubwira off camera ugahita ukavuga nubwo ka divayi unteje abantu bo muri korari muririmbana muryango abantu turimbana muri korari ntibamumpemukiye tewe wakoze nawe wakoze rake kandi nanashimira abakurikiye ikiganiro nabo baraduha ibitekerezo wari uzi ko Feza Market ari igisubizo mu kugufasha muri serivisi z'ubwikorezi buva cyangwa bujya hirya no hino ku isi nko mu Bushinwa, Amerika, Dubai, Dar es Salaam, Mombasa ndetse n'ahandi ku isi muri Feza Market tugufasha kujyana cyangwa kuvana ibintu byawe hirya no hino ku isi akarusho kandi izo serivisi uzibona nk'uwibereyeyo kuko dufite abakozi hirya no hino ku isi bagufasha mu kubona serivisi byoroshye ikindi kandi nuko muri Feza Market tugufasha guhahira ari hose ku isi mu buryo bworoshye kandi icyo waguze tukakigugereza iwawe ukikanwa duhamagara kuri nimero 0788631317 cyangwa udusura aho dukorera imbere ya Stade Amahoro tugufashe waba ufite inzozi zo kwihugura mu by'indimi n'ikoranabuhanga mu Bufaransa cyangwa kuminuriza muri Canada
Uwazikabya hamwe na Kirabov France kuko babikugiramo kugeza bitunganye. Kirabov France kandi ifasha bifuza gutumiza ibintu bigezweho iburayi, ikaba n'igisubizo kubifuza kurangura ibicuruzwa byuje ubuziranenge n'abatsindiye amasoko bifuza ibikoresho bizatuma bahacana umucyo. Kubindi bisobanuro wabakurikira ku mbuga nkoranyambaga zabo cyangwa ukabandikira kuri adresse ubona kuri ekara yawe.